Yewe, ko nkururu njyanye hehe? Genda kuri cya mbere cyakana umwana wanjye. Ujyana hehe we? Ikintu ngiye nkeneye, waje gukora icyaha. Nkeneye umwana wanjye, bambwiye ngo ari hano. Imyaka yose ishize ntabwo wakagombye kugarutsa hano. Hey! Umwana wanjye urambwira ngo tumukuremo, ngize gutya umwana ndamuretse aravutse, ngo none ugiye kumurera nkanjye. Uvuga se ni ibiki? Ugomba kumpereza umwana wanjye, nta n'ibindi Uyu gusa. mwana se ntabwo Yego. waguha amafaranga yo kumukuramo? Yose uragira ngo nongere Ndashaka gutere? umwana wanjye. Umva we, nashatse undi mugore, ntabwo nakongera kugutera. Undi mugore se biraneba? Nanjye nari umugore Ariko mu gihe Jesse, cyabo. umwana ukeneye rero nawe Rero n'uwo mugore. bindeba. Nkeneye umwana wanjye, nta n'ibindi tuvugana. Uramukura aho wamushyize. Mubwiye ngo nkeneye umwana wanjye uri hano. Wumva. Hari ibintu ubaza. Umwana wawe uri hano, hano hari umwana wawe wahasize. Uru uri hariya ninde? Umwana we, umwana siko abantu Nta mwana wawe uri abantu hano, nk'ubu mfata. musigaye mu ntazi ukuntu mwabanye. Ceceka. Unteye inda, urangije uranjugunye ngo nyirahabiri ngo ugiye guhereza ee. Ariko we, bakobwa b'iki gihe mwabaye muti genda umwana, ntabwo naguha amafaranga yo kukuramo inda. Ntawe nakuyemo, ahubwo nyine umwana wanjye uri hano. Ngo? Kubyumva neza, kuba amafaranga bamukuremo, ntawe nakuyemo, nyine umwana wanjye ahubwo uri hano. Ushatse kuvuga ko umwana uri hano ari uwawe, ari uwanjye? Ni iki utumva? Umwana wanjye ndamukeneye. Yego rata, niyo mpamvu amaraso burya arakurura koko. Mubwiye ko nkeneye umwana wanjye. Umwana amaraso nkimubona nahise mwiyumvamo, nkaberwa impamvu namwiyumvishemo, kumbe yari amaraso yanjye. Umva rero, ikintu nkeneye cyo, umwana wawe uri hano mwibagirwe. Eh? Nkande? Nkeneye, ntabwo nkeneye kunteranya n'umugore wanjye. Sinkuteranya n'umugore wawe, ariko mpereza umwana Icyo wanjye nkeneye cyo. nitahire. Nteranya n'umugore wanjye, nta mwana wawe uri hano, ubifate nka Mubwiye yuko nkeneye umwana wanjye mwitahire, ibyo by'umugore ntabwo wawe akeneye ntube. Umva, ceceka. Ninde uceceka? Mubwiye ko nkeneye umwana wanjye mumpereza umugore wawe, sibyo birandeba. Icya mbere cyo Wakabaye wemereza umwana wanjye ugasigarana n'umugore wawe. Ceceka nga basi, tubijyane gake sasa. Gake gute? Uko byagenze ntabwo mbizi. Icya mbere cyo naporoduza umwana, maze kumwaduta ntabwo umugore yari azi ko abyaye. Umwana wawe ameze neza, kandi nanjye ameze ko yari kwasi, ariga, ntabwo namuzanye yarabaye ikirara ntayiga, ariko wariga abayeho neza hano. Umwana wawe isaha n'isaha uzajya umubona, ariko ikintu nkeneye cyo ni kubigira ibanga ukarimira no mu nda, uranyumva? Okay, ibyo byo nabishobora kuba ubyemeye, ariko rero nujya urekura umwana azansure kwa mama we. Ese ukundi kuki wambeshye? Byari ngombwa ngo usubirana n'umugore wawe, njye w'abandi. Imbabare, uzambabarire, ikintu cya mbere kizaba uzabigira ibanga. Umugore wanjye koko abimenye haba iki koko? Aha urundi rwego. Byose wabyumva. Byose wabyumva, byose, nta na kimwe ubona wamuha, nta kintu uhahiye, byose wabyumva. Urimo uranyibaraguza ngo nakumva, byose nabyumvise. Soni. Basi ntabwo nzi ko wabyumvaga pe. Urumva pe ibintu, reka basi musobanurire uko byagenze. Nta kintu na kimwe usobanura, byose nabyiyumviye, sibyo? Basi reka musobanure uko byagenze, basi kugira ubyemere. Ntabyo Kuvuga ngo kubyemera. turi abana babi, wapi kabisa. Uri umwana mubi, kuki utigeze umbwira ko ufite undi muntu wakunze bigeze hariya kugera n'aho mubyarana, nkaba ndimo ndarera umwana wawe, urimo urambwira ngo simbyara, ngo ntitubyara? Iyo umbwiza ukuri byari kugutwara iki? Mba please, nanjye ntabwo nari mbizi pe. Mvaho rwose. Wa karume. Umumana yanjye, kuki utampaye umwana nanjye basi? Basi ntabwo ari wowe wabyigize gutyo. Ubu ngiye kureba uriya mwana w'iriya nshinzi, kuki bumvikanye ko agomba kumurekera hano? Basi tumaze igihe kinini nta mwana dufite, naho nagize ngo ndatobose umwana nsanze ari uwanjye, ntabwo numvaga ko ari uwanjye, nanjye Wari ubizi yari amanyanga. Oya, kubyiyumvisha birananiye pe. Byose warabimbeshye. Ntabwo nari mbizi. Byose warabimbeshye, na n'uyu munsi uracyambeshya, wambwisha. Ntabwo nakubeshya kandi urabizi. Nanjye si bwanjye sinari nzi ko mfite umwana. My God. Ariko mana yanjye we, mana basi nanjye uzaba umwana. Basi unyumve uko byagenze, nawe ubyumve uko ari ukuri pe, uko ubyumvishe ni ukuri. Nanjye sinari nzi ko mfite umwana hanze. Wari uzi ko wamaze kumwicisha yarangiye. Nzi ko byarangiye pe. Gusa nanjye nkozwe n'amasoni. Reka nkubwire sibyo, basi nanjye ubwanjye mbabarira kuba naragushinjije ngo ntubyara pe, urabyara. Ngaho rero umwana wawe gumana nawe. Baby. Shano. Byose ntabyumva, ubundi aza kubyitwaramo gute koko? Ni urundi rwego pe. We Beyonce. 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 Akomba numva witaba utatava mu kanwa we. Va Yohana. Banguka uruko agenda. Enda ajya kumesa ino myenda. Fata nta mazi ahari gute se? Jya kuyavoma kwitavunya uri gukora iki? Shyiramo hariya muri rabasi. Shyiramo neza kamanikira hasi nze nkumane nkuzibure. Ubibone. Hanyuma fata ibuni ubanze ujye kuzana amazi. Tereka hano ino myenda. Yitereka hano. Mwibeshye nze nsange kwijyana kure kwitandika mu mayira. Shyira hano neza. Mwibeshye nze nsange habuzemo n'umwe kandi uyifure neza nutayikesha urambura. Fata iriya buni none. Ubwo rero ngo barakumpaye ngo nzakurera ntibibaho. Kihute se nyine. Ko numva ubuguru bwawe bugisyetera aho ngaho. Habonera. Kane ko mano ugiye kunanira umva terasi yikore kugenda kwikora byakunaniye kugira ngo uri kuyijyana mu ntoki. Uyu munsi ninjye nawe iriya myenda igomba kurara yumye, wumvise? Nibeshye nkutange mu rugo. Habanguka senye. Ibibazo byinshi bimeze bite se? Kimeze neza cyane. Ubona ko umeze neza. Sinaranagukumbuye. Yego. Kubera Sha nyine ni iminsi ibiri kwanga ngo naragiye nkabura. Nta myaka turimo ntabwo. Ariko ni na byiza. Nanone ndareba nkavuga ati kuri koko kuri wanjye uzagira umukobwa utagira ikintu akora waho ngaho nkabona ni ibintu nyine bigayitse. Ukeneye kubaho kandi ukanateza imbere. Mu bundi buzima. Kandi mu bundi buzima bimeze neza. Oh. Njye urebeye inyuma ni fresh. Ndameze neza. Ko bamujyanye mu hagiye hera. Ni musaza we se? Ni mubyara we se? Ni iki ki? Ahubwo reka nkubaze, umwana wanjye aherutse kuza kunsura mu rugo arambwira ngo abayeho nabi vipi zabo, wampa umwana wanjye ukareka kumurera nabi. Ngo ndakubaza ngo uri kumwe n'iki n'umuhungu murakora iki? Ngo sindi mu buzima bwanjye se? Ubuzima bwawe se? Erega njye ubundi reka nkwereke. Ubundi umuntu ntabwo ari sawa pe. Hari na kimwe nshakaho. Kirahari. Sayizi singo mfite umukunzi turi gukundana, wowe nawe ukuvuye mu buzima bwawe nanjye wamviriye mu buzima, usigayemo n'umwana Hari wanjye. ikiduhuza ariko. Ahubwo ndi gushaka umwana wanjye ubayeho nabi. Haracyari hari ikiduhuza. Ibyo kiduhuza nta Nta mupaka gihari cyambuza gukundana. Nta mupaka uriho. Ariko njyewe ikintu mba nkeneye, nubwo byagenze kuri we, sinigeze sindeka kugukunda. Uransekeje. Usibye ko N'uwa yagiye guseka byibuze ukagenda yakubyara pe. ukamara iminsi yose, ariko njyewe sinigeze ndeka kugukunda. Ariko uribuka ko wambwiye ngo nyikuremo ibyo nyine urabitekereza ukabyibuka. Ubwo nanjye naricujije. Ngomba waricujije ko byangezeho, ngomba yesu gukundana n'umuhungu nshaka. Naricujije. Bimeze bite ko watinze? Ubundi uyu ni iki Sha cyawe? uyu muhungu umaranisha umutwe sinzi. Njyemo ndatinda rero ndigendeye ndigendeye. Distance gashiri. Ngenda agiye pe ndigendeye. Ugomba kugira Ndekana ugomba nawe. kugira amahitamo. Shusha wanjye. Mbabarira mbabarira. Dana nihabara ryawe. Nzakomeza mbana n'umugore utabyara, umugore wambyariye umwana ariko ari kugenda hanze yangara amureba. Ndaza kwisubiraho pe.